Esawu asaba na marira umugisha. Ibyo wabisanga mu isezerano rya kera mu gitabo cya mbere cyanditswe na Mose cyiswe Itangiriro ku gice cyawo cya 27. Isaka arangije guhesha Yakobo umugisha, Yakobo akiva mu maso ya Isaka ise, Esawu mukuru we arahinguka, nawe ateka inyama ziryoshye, azizanira se, abwira se ati, "Data, byuka urye ku muhigo w'umwana wawe, kugira ngo umuheshe umugisha." Isaka se aramubaza ati, "Urinde?" Aramusubiza ati, "Ndi umwana wawe w'imfura, Esawu." Isaka ahinda umushyitsi mwinshi cyane ati, "Ninde wahize umuhigo akawunzanira? Nkaba nariye kuri byose utaraza. Namuhesha umugisha kandi koko azawuhabwa." Esawu yumvisha amagambo ya se, aboroga umuborogo mwinshi w'umunyamubabaro, abwira se ati, "Njye nanjye nesha umugisha data wambyaye." Aramusubiza ati, "Murumuna wawe yazanye uburiganya, yiba umugisha wawe." Aramubwira ati, "Yakobo ni Yakobo koko, izina ni ryo muntu. Ubu ni ubwa kabiri andiganya, yankuyeho ubutware, dore none ankuyeho n'umugisha." Arongera aramubaza ati, "Nta mugisha wansigiye." Isaka asubiza Esawu ati, "Dore namuhaye kugutwara, na bene so bose nabamuhaye kuba abagaragube, kandi namugaburiye vino n'imyaka y'impeke, nagukorera iki mwana wanjye?" Esawu abaza se ati, "Nta mugisha n'umwe usigaranye data, njye nanjye mpesha umugisha data." Esawu araturika ararira. Isaka se aramusubiza ati, "Ubuturo bwawe buzaba kure y'umwero w'ubutaka, buzaba kure y'ikime kiva mu ijuru. Inkota yawe nizakubeshaho, kandi uzakorera murumuna wawe, kandi nugoma uzikuraho uburetwa yagushyizeho."